Iwacu, oya, ayiye, nta muntu wandaruye, ninjye wananiranye, nari naniwe, nari naribagiwe. Ariko mu cyaro hararenze. Ubu se koko iyo ntaza kujya mu cyaro ra? Nagiye mu cyaro niyibira tuno twenda naragiye ndiba, ariko nuko nibye inkweto mbi. Ninsubira mu cyaro nziba n'inkweto irenze, inkweto nziza. Ariko nubwo nibye agapantaro katari icupa kapa canga, ariko nzajya kukagabanyisha bankwereke. Ubwo ndaje nzasubire mu cyaro ejo bundi, hanyuma nongere niyibira akandi gapantaro keza cyane. Sibyo, namubwiye ngo nimbona ari kuvuga. Imyenda yanjye bayimazeho. Reba imyenda nsigaranye imbere n'inyuma. Ubu ngubu no kujya gutereta ni injyana no gusenga, iyi yose niyo njyana. Imyenda yanjye barayimaze, ubu nsigaye ku buferi gusa. Ariko Imana ikiza abakirisito n'abagenzi ndamutse mufata. Ubu niko bimeze. Wa mugabo, imyenda yanjye ko wayitwaye?